Mwiriwe nanone. Uyu munsi rero, nk'uko bisanzwe, twabateguriye isomo ryiza, isomo ry'ikeshamvugo. Ni mwarimu wanyu Ntirivamunda François, n'ubundi mukomeza kwiga rya somo ry'Ikinyarwanda. Rero uyu munsi tugiye kubonera hamwe ibijyanye n'ikeshamvugo. Ese iyo tuvuze ikeshamvugo, urumva bituruka ku nshinga gucya. Hanyuma ese dukesha iki? Dukesha ya mvugo, gukoresha imvugo iboneye. Batubwiye ngo rero hano ikeshamvugo ni uburyo bwo gukoresha amagambo yabugenewe ku bantu cyangwa ku bintu, bitewe n'igihe cyangwa aho umuntu ari. Icya mbere baduhaye icyo twita intaho z'inyamaswa. Ntabwo rero tuvuga yuko inyamaswa zitaha mu nzu, urwo ni urugero nari ntanze, ahubwo hari uburyo babivuga, nibyo tugiye kurebera hamwe. Urugero hano batubwiye ngo inyoni zitaha mu cyari. Ntabwo rero twavuga ngo inyoni zitaha mu nzu, ntibavuga ko inyoni zitaha mu nzu, ahubwo inyoni zitaha mu cyari. Imbeba zitaha mu muheno, inyana zikarara mu ruhongore, inka zirara mu kiraro, inkoko, inkwavu zitaha mu kibuti, impyisi zitaha mu isenga, n'ibindi n'ibindi bitandukanye. Hari icyo twita rero amatsinda, cyangwa icyo twakwita ibintu bibumbiye hamwe cyangwa biri hamwe. Urugero, nk'iyo intozi ari nyinshi ziteraniye hamwe, tuvuga yuko ari ikiguri. Inzuki iyo ari nyinshi, tuvuga yuko ari irumbo. Ishyo tuvuga yuko ari iry'inka, umukumbi cyangwa ni uw'intama cyangwa n'ihene. Ingurube iyo ari nyinshi, tuvuga yuko ari umugana. Uruhuri ni urw'inyoni, n'ibindi n'ibindi dushobora kugenda tubona. Gatatu rero baratubwiye ngo urusaku. Hari amajwi amwe n'amwe tugenda dusa n'aho twitiranya iyo tuvuga. Inyoni rero tubavuga ko ziririmba, intama iratama, ihene irahebeba, impongo irakorora, igikeri cyo kiragonga, impyisi irahuma, inuma iraguguza, umusambi urahiga, imbwa yo iramuka. Turakomeza n'ubundi. Yo hari andi majwi tujya duhura nayo. Ese inkoko yo ibigenza ite? Baratubwira ngo inkoko irateteza. Tugakomeza munsi, bakatubwira ngo isake irabika, intare iratontoma, imbeba irashwigira, ijeri rirajerera, imfizi irivuga, imbyeyi iravumera, ingwe irahara, injangwe iranyaguza. Ibyo ni bimwe mu bikunda gukoreshwa ku bijyanye n'ikeshamvugo. Tugana ku musozo rero, dufite umwitozo tugiye gukora, hanyuma tugasubiza dushingiye ku ikeshamvugo tumaze kubona. Umwitozo wa mbere uravuga ngo koresha aya magambo yabugenewe mu nteruro imwe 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 ngufi kandi iboneye. Urugero: a, irakorora; b, iratontoma; c, ikibuti; d, ishyo; e, irivuga; irahirita, iramoka, iravumera. Ariya magambo baduhaye rero, batubwiye ngo tuyakoreshe mu nteruro ziboneye. Umwitozo wa kabiri batubwiye ngo rondora ibintu nibura bibiri bibiri waba uzi bikora ibi bikurikira: kurangira, guhamagara, kurarira, gukorora. Ayo niyo magambo baduhaye. Rero isomo ryacu ry'uyu munsi ni aha turirangirije, ni aha turisoreje, ariko ndabashimira uburyo mukomeje kudukurikira. Abanyeshuri beza, turabakunda, niyo mpamvu tubazirikana umunsi ku wundi, tubategurira amasomo ababasha kubahugura, abasha kubongerera ubumenyi aho muri hirya no hino, mubashe kuyakurikira mu buryo buboroheye. Murakoze rero. Ni mwarimu wanyu Ntirivamunda François wabakomezaga kubagezaho iri somo. Murakoze.